Hello guys, nongeye kubasuhuza nabifuriza ibihe byiza. Iki kintu ndakeka benshi batakizi, ariko iyi ni silencer bashyira ku mbunda. Ngira ngo imbunda uri kuyibona, igikoresho. Dore turi muri shoot, kanze ndaza kubereka mu kanya mu cameraman. So guys, rero twe tumaze iminsi tudakora, you know that. Oh, twagiye tubatenguha kenshi, urayibona. Iyo ushaka iri tara urarizimya, rizimye, urabibona. Ushaka uraryatsa. So rero iki ni igikoresho, turimo gushootinga filime, usibye ko ubu ntabwo najya mu nzira, ariko murabona hariya hakurya, hariya bari hehe? Kanze turebe, cameraman ndaza kumubereka. Yes, ndaza kumubereka. Barimo gushootinga nyine, turi mu ishyamba, namwe murabibona. Twaje gushootinga filime nyine tu inarangira, filime nziza izaca kuri Zacu TV, Zacu TV ya. So guys, ntabwo twaje kubabeshya, ahubwo murabona ko turi muri shoot bisanzwe. Musoje gushootinga? Oh yes, ubwo rero Ni itariki zingahe? Uyu munsi turi 12. Banza unyereke. Ego, genda umubwire ko turi tariki cumi Banza n'ebyiri. Ariko unyereke. So ave guys, sorry, mwihangane, ni umwana warushyizemo ikiganza, ariko igikoresho turagifite, turi nacyo, ndetse ndaza no kugenda ngerageza kubereka tumwe mu dukoresho cyangwa se ukuntu twambaye nk'amaninja. Aha turi rero wakwibaza ngo ni he? Ni ku kiyaga cya Cyohoha ku bantu bahazi, hepfo mu Bugesera niho twamanutse tujya gukorera. So igikoresho cyo kirahari, urabona ko turi mu kazi gake gake, mwe mwere kwiheba, mwere kudutakariza icyizere, ahubwo mugaruke mukore subscribe twongere dukore nka mbere. Yewe, mu minsi mike ndatangira kubatamo video guys, ntago ndi kubabeshya, na mbere yuko naho video nzabanza mbisegureho mu kiganiro muzabona rwose twakoranye n'itangazamakuru, nzabibereka rwose, nzabibereka pe. So cameraman ari kure, ariko muhumure ndaza kugenda mbibereka, ndagenda mbereka utuntu duke na duke tugiye turimo, kugira ngo mwizere ko turi mu kazi, kuko ntabwo ntago aha ngaha turi cyangwa se bino bikapu bimanitse hano hejuru ntabwo ari ibyo kuza kugira ute, ntabwo twaje guserebura. Kwanza reka nanahaguruke, imbunda yanjye kanyihagurukane, oh yes, kananashyireho kamera nk'uyijyana. Yes. Cameraman ngira ngo mwamubonye, ntabwo ndi kubabeshya guys, ntabwo ndi kubabeshya, kugerageza bari gushootinga begera hirya, ndaje njye nawe kumubereka. So muri kubona ko turi mu ishyamba rinini. So ishyamba ngiryo ukuntu ringana, ni hanini mu buryo bugaragara. Ntago ndi ku yego. So ngaho nga cameraman na kamera ngira ngo mwayibonye kugira ngo mubyizere. Banaberetse gun cyangwa se intwaro turi kwifashisha, ni imbunda zigiye zitandukanye, ndaza kugenda mbereka duke muri utwo ngutwo. Nk'uko nagiye mbibabwira rero, dore ngiyo shoot uko ameze, ntabwo musanzwe munzi kuri kwambara gutyo, dore ni cya gikoresho ndacyagifite, ndacyacyikoreye. So ubwo ngubwo rero mwere kugira ikibazo, video zo tuzazibaha kabisa, sibyo? Yes, video nzazibaha. Hari abatangiye kumbwira ngo ese ko mba babona nahindutse, Ni njyewe guys. Yeah, it's me, it's me, it's me, it's me, it's me. Nuko nambaye nk'abashawurini. So ubwo rero mwere kugira ikibazo, video nzazibakubita, keretse icyo mudashaka. Naho undi turi muri shoot, turi gushootinga nkuko nabibabwiye, turi gushootingira ku Cyohoha, niho turi gushootingira, ariko muhumure video zo nzagenda nzibahereza, tuzakora, turi gukora, muhumure, tugiye kugaruka muri shoot.